Red Blue JD. Buri rugo ndetse na buri cyumba byose bigira impumuro yabyo yihariye. Iyi mpumuro ikunze kuba ari uruvange rw'ibintu binyuranye, ibyuya by'abantu, ibyo bisiga, impumuro y'ibiryo ndetse n'ibindi binyuranye. Rimwe na rimwe hari igihe abahumura neza rwose ukumva ni ibintu byiza cyane. Hari igihe usura abantu rwose ukumva inzu yabo irahumura cyane ndetse ukumva ntabwo wataha kubw'ibyo. Gusa ariko nanone hari igihe usura abantu warangiza ukumva arahumura nabi ndetse ukaba wagira ngo hari ikintu cyahapfiriye. Usanga buri wese aba yibaza icyo yakora ngo arwanye impumuro mbi iboneka mu nzu. Iyi ngiyi rero akaba ariyo mpamvu muri iki kiganiro cyacu tugiye kurebera hamwe ibintu binyuranye byagufasha kurwanya impumuro mbi mu nzu cyangwa se nanone mu cyumba cyawe. Nubwo akenshi twifashisha gufungura amadirishya ndetse n'imiryango umwuka mu busohoke, abandi bakifashisha za ventilateri ngo umwuka ubashe gushira mu nzu zabo, ariko kandi ibi ngibi hari igihe biba bidahagije. Mbere yo kukubwira uburyo bw'ingenzi bushobora kuba bwagufasha, reka mu kanya gatoya tuze duhere ku bintu bisanzwe ndetse nyuma mu gusoza tuze kubwira ibintu bishobora kuba byagufasha kandi ukaba wabyifashisha mu buryo butakugoye, dore ko ari n'ibintu bidahenze na gato. Bwa mbere turanza tukubwire ngo shakisha ikibitera. Ntabwo umwuka mubi uri mu nzu yawe uba wizanye, byanze bikunze hari ikintu kiba cyawuteye. Reba rero niba nta nkweto zahabitswe zidasukuye, niba nta biryo byagaze biri mu nzu yawe, niba itapi yawe ihatarajemo agahuyu ndetse n'ibindi. Ntabwo ari ibigusa kandi unarebe n'imyenda yawe ifuze, niba mwese muba mwiyuhagiye, niba nta hantu umwana yitumye cyangwa se amatungo mworoye. Reba kandi niba nta n'ikintu cyapfiriye mu nzu yanyu. Uko ushakisha igitera impumuro mbi mu nzu yanyu ukakibona, ni nako ya mpumuro mbi uzatangira kuyirwanya. Icya kabiri, sukura ibyombo ndetse naho ubyogereza. Niba ufite ahantu hagenewe koza ibyombo muri lavabo, ni byiza yuko wasukura bihagije ndetse hakumuka hagasa neza. N'ibyombo rero gerageza kubyoza neza kandi ubyumutse ubibike, ariko kandi niba hatangiye kuza impumuro yihariye hari icyo gukora. Ushobora gusuka agakombe ka vinegre muri lavabo yawe yumutse, warangiza ukazongera kuyogerezamo nyuma y'amasaha 28. Nubwo ashobora gushira nk'isaha muri kumva impumuro ya vinegre, ariko nyuma yaho impumuro yayo ndetse n'izindi mpumuro mbi zose biragenda bigashira. Ikindi wakora ni ugushaka umwuka mwiza. Igikoni ndetse n'ahantu urara nawe ubika ibintu hakeneye umwuka mwiza wihariye winjiramo ugasimbura uwari urimo. Niyo mpamvu rero ku manywa ndetse n'ikindi gihe cyose bishoboka usabwa gufungura amadirishya ndetse niba ufite ventilateri nayo ukaba wayikoresha. Ibi bikaba bizarinda yuko umwuka mubi ushobora kwinjira mu nzu yawe. Ikindi kizagufasha ni ukurwanya impumuro mbi iva ku matungo. Injangwe, imbwa, inkoko ndetse n'andi matungo yose yororerwa mu rugo, uretse kuba yakwituma aho abonye bigatera impumuro mbi n'umwuka uyavaho, nawo hari igihe uba ari mubi cyane. Kurwanya rero nabyo bikaba bishoboka kandi bikaba byoroshye cyane. Niba ufite icyumba cyayabamo, ushobora gushyiramo ifu y'amakara yabugenewe yitwa activated charcoal kubera ko zino mpumuro mbi zose zigenda kandi burundu. Ikindi ushobora gusukura icyo ujugunyamo imyanda. Nubwo ari igikoresho cyagenewe kujyamo imyanda, ariko kandi ntabwo bivuze yuko kigomba kuba nacyo ari umwanda ndetse gifite impumuro itari nziza. Icyo usabwa rero nyuma yo kumena imyanda yari irimo ni ugusukura neza none ugakataguriramo indimu. Ushobora kandi no gusukamo agace k'agakombe ka vinegre kavanze n'amazi make kureba ko ibingibi nabyo bizagenda neza cyane. Ikindi sukura frigo yawe. Uko frigo ikonjamo imbere ni nako ubwo bukonje bugenda butuma ihindura impumuro mbi ku buryo hari igihe kigera abagifungura ukumva wakwipfuka amazuru. Ibingibi rero kubirwanya biroroshye cyane. Fungura agapaki ka bicarbonate nurangiza ugaterekemo ujye ugahindura buri mwaka, kandi aho gaherereye ntuba ari ushyira imboga kubera ko byatuma zangirika vuba cyane. Ikindi ugomba gukora ni ugusukura itapi yawe. Uko tuyikandagiraho, abana banyaraho cyangwa se amenekaho icyayi, isosi, inzoga n'ibindi, ni nako bigenda byongera umwuka mubi cyane udasanzwe. Rimwe na rimwe usanga wihajemo icyuya, nuko bikongera umwuka mubi mu nzu yawe. Mu kuyisukura rero, suka vinegre ku gatambaro ndetse ugende ukubaho kugeza uyirangije, noneho nyuma uyunyuguze n'amazi meza uyanike yumi.
uko yabikoze kose n'icyo yabikozemo cyose umwuka mubi uzagenda ikindi ugomba gukora suzuma ibirungo uteka nubwo ari igihe uba wumva bihumura neza nyamara uko bisaza cyangwa se byinshi bigenda bihindura impumuro mbi yaho bibika sibyo gusa kuko no mu gikona utekera ari igihe umwuka mubi ukabije kumvikana ndetse n'ibyo watetse byose bikaba byazamo wenda nk'amafi n'ibindi koza bindi byo byombo rero ni byiza gukoresha amazi ashyushye n'isabune bikabizagabanya umwuka mubi ikindi ariko mu gihe wabikoze ukumva nabwo bihagije ushobora gushyira kuziko isafuri irimo agakombe gato ya vinegre warangiza ukagacanira umwuka uzamuka rero kubira uzirukana byihuse ya indi yose nubwo bizagusaba kwihanganira mu muri ya vinegre ibindi byose muri ako kanya bizaba byarangiye ikindi uzakora no kurwanya umwuka uzanwa n'itabi nubwo kunywa itabi bizwi uko ari ibintu bibi mu buzima ariko kandi binagira ingaruka n'ubundi mu buzima bw'abantu nubwo gufungura amadirishya bituma umwotsi wari ugenda ariko kandi kurinywera mu nzu buri gihe bikunze no kugusaba yuko utera irindi rangi mu nzu kandi ukanoza inkuta cyane icyambere cyiza ni ukwirinda kunywera itabi mu nzu yawe waba uri hamwe ugafungura amadirishya ndetse ukajya unita ku isuku y'aho urinywera ikindi ugomba gukora rero ni isuku yo mu bwiherero ubwiherero kenshi twita ubwa kizungu usanga buri kumwe n'ubwogero ugasanga hakunze kuba hatose n'ubwanwa baba bakoropye uko bashoboye nubwo ventilateur rero ifasha mu kuvanamo uwo mwuka ariko siko twese tuyitunze uburyo bworoshye rero ni ugucana buji warangiza ukayiterekamo uko buji yaka ni ku mwuka mu bugenda arangiza agatangira guhumura neza cyane nyuma rero y'ibintu by'ibanze hari ibindi bintu bitandukanye wakoresha byagufasha guhumuza neza mu nzu yawe icya mbere hari imigenzo myinshi itandukanye ikunze gukoreshwa n'abantu bo hirya no hino muri Aziya kandi bigatuma mu nzu zabo hahora hahumura neza cyane ibingibi rero ni ibintu bitandukanye ushobora kuba wakoresha tuvuge wenda nka teyi imicyayicyayi imyenya ndetse n'ibindi icyo ukora rero ni ugufata teyi zumye ugasa n'uzivungura warangiza ukazishyira mu gakombe wanafata kandi umwenya nawe ukawumisha warangiza ukavungura ukawushyira mu gakombe ndetse n'utundi tuntu twose uzi yuko duhumura kubivanga nabyo mu gihe cyose wumva yuko biguhumurira neza kubivungura warangiza ukabishyira mu gakombe ukabishyira ahantu byose bikaba byagufasha cyane ikindi nugufata indimu hamwe na teyi ukabivanga warangiza ugashyira mu gakombe karimo amazi gasa neza ugapfumura ku mufuniko wako kugira ngo ataza kuzamo imibu ubundi warangiza ukagatereka muri saro kuko zatangira guhumura neza cyane ibi rero bikaba bizatuma umwuka mwiza wuzura mu nzu yawe nubwo aka kantu gahumura neza mu gihe ubikoze iminsi ibiri gusa ibihagije ubundi ukabihindura icya gatatu wakora cyiza rero ni vinegre ya pomme iyi ni imwe muri vinegre izwi cyane kandi ikora ibintu byiza cyane mu buzima bw'abantu icyo ukora rero ni ugufata vinegre yawe hanyuma warangiza ukayishyira mu cyumba cyawe ugafungura amadirishya hanyuma ugakomeza kureka umwuka wayo uko iyi vinegre ikomeza gusakara ni kwizirukana ibintu byose biri mu nzu bishobora guteza impumuro mbi hanyuma mu nzu yawe hakomeze guhumura neza cyane ibindi bintu bishobora kugufasha rero gutuma mu nzu yawe hahumura neza ni ugukoresha indimu n'amacunga ukaba wakoresha n'ibindi bintu byose bishobora kugira impumuro nk'iyo ngiyo idasanzwe ibi byose rero bikaba bizagufasha mu buryo bwose kandi n'ubuzima bwawe ukomeze kugenda neza cyane mu gusoza rero twakubwira yuko isuku ariyo ya mbere kandi aho kugira ngo urwanye umwuka mubi mu nzu yawe wagerageza kuwirinda mbere yo kugeramo hari ibintu rero ugomba kuzirikana kandi ukabigira intego buri gihe isuku yawe ubwawe wibagire cyane cyane mbere yo kuryama kuko uba wiriwe ahantu wahuye n'imyuka itandukanye amashuka yo kuryamamo ni byiza kuyahindura byibura watinze nyuma y'iminsi igera kuri itanu niba ufite umwana kuyahindura buri munsi ni ibintu byagufasha cyane ibuka koza ibyombo ukimara kurya ndetse niba udafite umwanya ubishyire hanze niba bitogeje itapi yawe yaba ari iyo mu cyumba cyangwa se ahandi isukurwe buri cyumweru niba hari ibimenetseho muri ako kanya ni byiza cyane ko wahita uyisohora warangiza ukayisukura sukura ubwiherero buri gihe rero uko umaze kubukoresha ndetse kandi ujye unareka bufunguke umwuka mwiza ubashe kwinjira
Yibuka gufungura amadirishya ukibyuka kugira ngo hirirwe umwuka mwiza mu nzu yawe. Inkweto zawe zisukure kandi niba zigira umwuka mubi ujye uzishyiramo bicarbonate cyangwa sindimu ndetse n'udupudere tw'abana natwo twagufasha cyane. Ibi byose nakabuza nubikora mu nzu yawe hazagira impumuro nziza ku buryo umuntu wese uzajya gusura azajya ataha yabyumvise kandi yabyishimiye. Ndagushimiye we twabanye muri iki kiganiro. Ikindi gitekerezo ufite ku kintu gishobora gutuma umuntu agira mu nzu ahumura neza ukiduye mu bitekerezo. Wari kumwe nanjye abayu Yvette Sandrine. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.